Musomete mugiye kugira ngo mwese mukaza n'umwana wanyu ababyeyi mukaza mukamuvugisha. Dore turi mu gicumbi cyanyu ababyeyi, turi mu gicumbi cyanyu, turi mu gicumbi cy'abagore cy'abakuru. Dore inzoga ngiyi turayibahaye ababyeyi, inzoga yanyu dore mukabura inzoga ababyeyi, dore dushyire mu mafunguro yanyu, dore mu gicumbi ngaho dore. Tuzo umukecuru nawe tubwire namwe mwese mwese muze mufashe umwana wanyu. Uyu mwana wanyu murimo muramubona ababyeyi, none nicaye mu gicumbi cyanyu, dore ngo ari ku murongo, akaba atari mu gihugu, ari hanze y'igihugu. Ababyeyi bose murahagera, muhaguruke rwasamita imiryango igena rutoze rutore y'imiyaguro nyamubona umukecuru nyirahumure nawe binega intare, mwese ngaho nimuhaguruke. Niko ye yewe uraho uraho. Uraho muganga. Noneho nari mugutse nibwo nari ngigasoza akazi. Yego rwose ubu ngubu nicaye mu gicumbi, nagira ngo noneho ya gahunda yawe tuyikore neza, kuko umaze iminsi unyandikira ariko umbwira ko tuzavugana, nkubwira ko nk'izi saha ariko tuzavugana gufasha ikibazo cyawe. Yego rwose ni ukundebera ikibazo cyanjye rwose kivuge ukandebera uko bimeze. Kivuge nyine, ndi mu gicumbi ngaho kivuge kugira ngo tugikemure. Kuva nagera mu Buholandi rero muri iki gihugu ndimo, Yego. Abantu bo muri icyo gihugu cyanyu b'Abanyarwanda bamwe batugendaho bakomeje kugenda banega ibintu byinshi cyane. Rimwe na rimwe nkajya mu kazi bikanga, nkabona rimwe na rimwe ndimo ndazunga isereri nkikubita hasi, najya kwa muganga akabura indwara. Nkageraho noneho mu rugo iwanjye naho basa n'abadusobanyije. Yego. Umudamu wanjye nawe ntitumeze neza, dore mumaze hafi imyaka 2, tumara umwaka nabwo ntajya kugira icyo bakajya mu rugo gutera akabariro nabwo bikanga rwose mbona ari ibintu by'ibidayimoni. Ku buryo none tujya kureba ku ngingo nkabona ni nk'umuhungu turi kumwe mugenzi wanjye kandi ari Wajya kuryamana n'umugore ukabona ntibigenda, ukabona umwe ukamubona nk'umuhungu mugenzi wawe. Nkabona ni nk'umuhungu mugenzi wanjye cyangwa umugabo mugenzi wanjye. Nubwo akazi bakora nuko rimwe na rimwe nkorera no mu rugo nkoresheje online, ariko mu kazi hari igihe nabwo byanga rwose, niba bashaka kumpuza n'akazi nkora, niba bashaka ko ngaruka mu Rwanda, byaranyobeye rwose. Noneho rero ngira ngo nari nabikubwiye ko twagufasha, ntuze kuva online, kugira ngo iyo foto yawe tuze kuyifashisha, kuko iyo foto yawe nayo tuba tuyikeneye mu gihe udahari, ifoto yawe twayikoresha. Amazina yawe ninde? Noneho rero ngaho mbwira amazina yawe n'agace uherereyemo. Wambwiye ngo uri muri Buholande? Yego, ndi mu Buholande. Ngaho. Amazina ni Nsabimana Claude. Ndi mu Buholande. Inaha mu Rwanda ni hagana he wakomokaga? Inaha mu Rwanda buri numvise barahageze Nyamagabe. Nakomokaga ari Gikongoro kera. Ah, okay. Yego. Amazina ya papa wawe, igisekuru cyawe? Amazina ya papa wanjye yitwaga Karemanzira Jean Claude. Binasaba na sogokuru nawe. Sogokuru wawe kugira ngo ducakishe tuve muzi tujye muzingo. Sogokuru wanjye. Witwaga Bisana na Michel. Yego. Nta kibazo. Noneho ndumva reka noneho nkutunganyirize gahunda zawe, iyo foto yawe ntiveho. Yego, David. Basameta imijyi ya tuzi rutura mpundu umukecuru w'umwana yabavuga mu gihe ikibazo cy'ababyeyi, mugabo ngo agire ubutamasimbi ukagira mukamurebera. Karibu, karibu, karibu. Basameta imijyi ya tuzi rutura mukajya mugafasha umwana w'umuhungu, mukamufasha, mukaza mu gicumbi ababyeyi, mugahaguruka mukaza mukajya mu gicumbi cyanyu ababyeyi, mukajya kuvugana n'uyu mwana, mukajya mumufashe ababyeyi, mukamufasha, mukamushakira rwose amasimbi byatumye twabaho twabamaze. Mwese muze mu gicumbi cyanyu ababyeyi, mukaza mukamugira. Mukomere ababyeyi, muze muvugane n'uyu mwana wanyu, umwana wanyu mukamufasha. Abana bacu urabona ko baramuhumanyije, baramuhumanyije. Baramuhumanyije ababyeyi. Yewe, baramuhumanyije. Yego babyeyi, birumvikana ko bamuhumanyije. Babyeyi rero twagira mumufashe kugira ngo noneho murebe ukuntu mwamufasha akava nawe akongera akagira akazi, mukabona mukaturebera babyeyi, mukadufasha akagira impagarike n'ubugingo, akongera agatunga agatunganirwa. Abo bagome babyeyi tukaba twabagira icyo tubakorera ababyeyi, tukaba twabamwamururaho kugira ngo ababyeyi nawe yongere agire amahoro kandi agire amahoro meza mazima ababyeyi. Noneho rero Yego, muganga we. Ntugire ikibazo, turabahagurukije abakurambere bagiye kureba igisekuruza cyawe, bagere n'aho ngaho barebe baba baraguhumanyije, bagere no ku gisekuruza cyawe. Yego. Turaza kuguha igisubizo hanyuma y'isaha. Uraza kwihangana, sinzi nuza kuba uri ku murongo, kugira ngo turebe koko ni bande bakoze biriya bintu. Ese kuko byaba ari amarozi, ntibwaba ari ubundi burwayi, cyangwa se abaye ariyo, ubwo nawe urabyumva, ni ukukuvura nyine ugakira, ukongera ugasubirana ubumuntu bwawe. Kuko abanzi bo ikigaragara cyo nyine biragaragara ko aho wakomokaga, bene wanyu batigeze bishimira iterambere ryawe, ariyo mpamvu bashaka ko nyine utazahanga uronke, uzakimbirane ugaruka inaha ngaha muri Afurika, noneho isuka ikubone. Ibyo bashaka rwose pe. Rero ngaho nta kibazo, ubwo nyuma y'isaha turaza kukuvugisha, ndaza guhamagara igisubizo bari bakimpaye abakurambere. Ubwo mu kanya bari aho ngaho iwanyu rwota amasimbi, baba bageze ku Gikongoro, aho ari iwanyu ku Gikongoro. Urumva tuba dushaka kugira ngo turebe, dushobora no gusanga ari karande z'iwanyu nazo tukikoma abantu, ariko mu kanya byose turaba tubonye ikibazo cyabyo. Abantu baba mukoze mbuga rwose, nimwongeragereze rwose. Oya, wigira ikibazo, humura, byageze aha ngaha birakemuka. Yego. Ntugire ikibazo rero, kuko none se ubu ugira ngo wowe wagiye kunshaka nta makuru umfiteho? Yego, nanjye nayahawe n'undi muntu wavuguye, ambwira ko rwose bishoboye, ariko kazi kawe rwose. Oya. Nanjye mungeragereze rwose mubyeyi, nanjye ndabasabye. Oya, humura, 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 humura. Yego, muganga we, ndaba ndi ku murongo rwose. Sawa sawa, oya, ukupye nyuma y'isaha uze kongera turaguhamagara, kuko tuba tumaze kubona igisubizo cyawe. Oya, ntabwo mva online rwose, ndaba ndiho. Sawa sawa. Sawa sawa, muganga. Sawa sawa. Mugerageze. Yego. Yego babyeyi, yego babyeyi, basabye ibijyanye ubu ngubu rero ibibazo by'uyu mwana bikaba bisa nkaho tubishoje. Ubu ngubu mu kanya araza kubona igisubizo cyiwe. Babyeyi barabikora neza, barabikora neza, nta kibazo. Mwese muhaguruke muri rwose, mbasiba abantu, muhaguruke mugende, mugende, mugende Gicumbi, turabagusha, muragenda, mugende.